narewe nkubwo ngubwo igihe nahere nkubwira ngo ninzajya ngutuma ku muhanda ugeza ugenda buhora nkubwo kuje wirukanka wikubise hasi ntago wabuneje bibaze uzu kuza wirukanka wagira ngo hari inkubwo uje gukura mu rugo Egari ibintu numvise. Ibyo ni ibice se bitumye izize wenda guca umutima. Sinakubwiye ko umuntu ari mugarukanga kugemera. Kuba umuntu ari mugari se ibyo bihuriye he nibyo wumvise. Kuba kugiye ko papa bajyana amafaranga mu bandi bagoruka byemera. Wowe ko wabuze kujyana amafaranga mu bandi bagabo nibyo? Niwe inde se ujyana amafaranga mu bagabo. Ibyo se wabyumvise he? Bavuze ko nayo ahaye ndi. Kuba naragiye gushaka akazi se no kuba ntanga amafaranga ibyo bihuriye he ahubwo se ubwa kavuze nagiye gushaka ejo bundi naba nabonye amafaranga yo guhaba bagabo mama reka ungire inama noneho ubonye ibintu byose ko bishoboka umuntu agaca hariya akaza akakubwira ubusa akongera agaca hariya akabwira rubanda ubusa ibyo se bishatse kuvuga iki Ubundi ko nakubwiye ngo ntagushyira umujyanama wanjye ubundi ntabwo wumva ndi umuntu mukuru mfite no kuba nakwifatira umwanzuro ikintu ushimangira kugeza uyu munsi wewe ninde wapfuye ninde ariko mama nyumva icyo nshimangira ni ukwirinda amabwire reka ndagushaka ese ibyo bari kukubwira ntabwo wumva ko umuntu agushaka Yarizgodo. Oh, I'm mumuno too much. He's at you. Yumvira mama ariko. Ese iyo umuntu avuze umuntu ni mugari biba bisobanuye iki? Bisobanuye ko yabasha guhisha amarangamutima ye. Ubundi namara kubikubwira aba nagije umuriro. He's at you! Niwe.
unyigira hinchuti ambikira ambikira ubugambo ari ugenda uvuga ngo ntereza amafaranga abagore ari nawe wabwiye ngo umugabo wanje ngo ni ugenda ahereza amafaranga abagore ne wabivuze babone tsarampona umva uriya mutwe turawugabana arampona Emmanuel, are you telling me the truth? Hey. Emmanuel, are you telling me the truth? How many times would they tell you before you know that Ariko ibyo wanze kumbwira humure nako niwe kenzana byumva nahandi muno ni mugari kari nange ndumuno Thank you.